perezida wa riyo siporo iyo munsi navuga ko twumvise ni muri isa nkayatunguye abantu iyo umutoza wungirije mushya uhuze umutoza w'ikipe ya kiyovu siporo umuntu yavuga na ite intego niye bo intego reka mbere icyo mperaho intego ni ugukubaka rero siporo ikomeye ijya mu marushanwa kandi twizeye ko impande zayo zose zikomeye ni ukuvuga ku bakinnyi mwabonye ko twashatse abakinnyi benshi no kugera kuri staff tekiniki iyo niyo ntego rero yo kubaka rensi pe ikomeye ku mpande zose ariko kandi ishaka yuko igomba gutwara ibikombe nkuko rensi pa ekipa igomba gutwara ibikombe uko byagenze rero twaramurambagije birumvikana ni umwe mu batoza abanyarwanda beza dufite hano mu gihugu turaganira yemera ibyo twamusabaga nawe twemera ibyo dusabaga bituma rero tujya ku masezerano mwabonye uno munsi tumaze gusinya mu kanya ovambe robertino ntizuze ku mutoza mukuru ovambe robertino ndetse ugiye kubona amasudu ijyuma ni abatoza batatu tukireba turebe umwiza muri bose wazatoza watoza ariyo siporo nk'umutoza mukuru nubwo robertino amaze kuza cyangwa numvise ko arimo kuza ariko ku ruhande rwa robert tujya turacyatekereza ngo turebe umutoza koko mwiza waba urusha abandi twahe ariyo siporo kugira ngo azatugeze ku ntego twifuza none umutoza wangije ni rekomandasiyo mwahawe cyangwa n'uko gusa nk'ubuyobozi mwasanze yari akwiye oya twasanze yarakwiye ni umuntu twakurikiranye witwaye neza wabashije gukora aho yakoreraga byitwayemo neza aka kanya rero kuvuga yuko hari rekomandasiyo rekomandasiyo niwe ubwe wayikoreye ku bw'akazi keza yakoze kandi dushima natwe tubona yuko izo ngufu yakoresheje ahandi azizanye muri rensiporo byaba byiza kurushaho twumvise ko robert ino ntabwo ari leo sport yamutumyeho ni umutoza ku giti cye robert kuza kwe ntabwo ari leo sport yabikoze ni we ku giti cye nk'umuntu uje gushaka akazi ni byiza byadushimishije yuko yafashe intera ikomeye akumva ko gushaka akazi bijyana no guharanira ako kazi nyine iyo byatwetse insinga nziza ariko ku ruhande rwacyo nka leo ntabwo ari twe twamutumyeho hari kuvugwa

ariko mu buryo buri ofisiye ntago tubizi ntago tubibona ekipa iramushakara ni ekipa yo muri maroc nayo dufite ibyo twayibwiye igomba kuzuza niramuka ibyujuje tuzamubaha kandi mu byo twabwiye iyo ekipa igomba kuzuza uretse amafaranga bagomba kutwishyura ni uko bamugaruye mu rwanda hari andi mafaranga bakongeraho ni ukuvuga bamugaruye mu rwanda mbere y'imyaka ibiri atagarutse muri reyisiporo akagaruka mu rwanda hari andi mafaranga bakongeraho kuri lokiyitema baduhaye urumva yuko rero niba uzizi izo kondisiyo zose nta kibazo tuzamubaha umuntu yavuga ko noneho kwinjira muri riyo siporo byarafunze umuryango nta abahari nabo kwinjira muri riyo siporo kuvuga ngo byararangiye ntabambeshye kuko twasize imyanya itatu iyo myanya itatu ni yayo aba abitse avuga ngo enitayime bashobora kuza umuntu akigaragaza birenze ibyo twari dufite tukaba twamurokirite ntabwo rero twafunze ariko twaganye ku musozo navuga ko ekipe dufite ari nziza ariko tubonye undi waba mwiza kurushaho twamufata muri iyo siporo umwasoje sezo navuga ngo dore muri rikisi leon siporo neyisi afite imodoka iri kuhaha mu minsi ya kigali amakuru imodoka ni mu bwatsi bwa leon siporo asubiriye mu kagera bisi muri tangira na sezo cyangwa byararangiye ibyayo nk'uko bivuze koko bisi yacu iri mu kagera ntabwo twariyijyaneyo ahubwo akagera karayifatiriye twabandikiye tuhasaba yuko twatangira ibiganiro by'uburyo kitwayisubizwa cyane ko icyo twapfaga ari fagitire baduhaga twabonaga tutagomba kwishyura kubera yuko ni fagitire y'ibyangiritse igihe yapfaga mbere tukibona twabwira yuko kuba yarapfuye byari muri garanti bagombaga kwasimira iyo resiponsabirite ntibakumva ko atari ngombwa akagera rero karayifatiriye nkeka ko binanyuranyije n'amategeko kuko gufatira ikintu cy'umuntu bigira poroside ubundi byakagombye kuba bicishwamo cyane cyane poroside judisiyeri nkavuga rero nti n'ubwo habayemo iryo kosa ryo gufatira ariko inzira z'ibiganiro ziracyafunguye aho tuzaganirira nabo twabandikiye bari basaba kuganira aho tuzaganira nabo tuzabona ibisubizo nizera ko bizabara uko bisi yacu izagaruka tugana ku musozo riya nsiporo ageze mu matsinda ntikeza ko nundi gahunda cyaro gusubirayo mwatomboye arihira inyuma hakaza ho inyimba nitombora adimisitati vuma mwakira mtn hari icyiza mhere ku ikipe tuzakina bwa mbere ari nayo izaduha urufunguzo rwo gukomeza ni ikipe tuziranye tumaze gukina imikino nk'ibiri cyangwa itatu kandi yose twarayitsinze ni ikipe rero tuzi yakinnye na ikipe yamukura dumva ni ekipe twiteguye neza turimo kwiga uko ikina turimo gutegura abakinnyi ku buryo ki bashobora kuzatera umupira wo ku rwego rwo hejuru bakaba bayikuramo inyuma yayo rero hari iyo murabizi ko iyo nyimba iyo yadutsinze dukuramo igihe twari muri kimwe cya kane ariko ibyo ntibiduteye ubwoba ahubwo isomo amakosa twakoze icyo gihe twifuza yuko tuzayakosora ku buryo twatsinda izo ekipe tukagera mu matsinda nk'uko n'ubundi twabisezanyije abakunzi ba reno siporo irushanwa rya mbere nka perezida seka fa umusazirwa muri kimwe cya kane na kese cye ryari ijoro imeze guteka navuga ngo amaraso akiri mashyingo mashyingi n'iyo mvuga ngo byaranshimishije byarashimishije mbeshye umukino wa mbere nawe wabaye ndi perezida nawe utsinzwe birumvikana ko byari bibabaje ariko buri iki kintu cyose kijya kiberaho kutwigisha biriya byaduhaye isomo bitwereka ahatari ingufu nyinshi bitwereka aho dukeneye kongera ingufu bityo nkavuga ngo sekafa nubwo twavuyemo hakiri kare bikababaza abakunzi benshi ba rensiporo ariko byaduhaye umwanya mwiza wo kwitekezaho ndetse no kwitegura ku buryo mu gihe kiri imbere dutekereza ko bizagenda neza mu gihe gito gishyizweho perezida wa rensiporo kuba perezida wa rensiporo umuntu yabifata gute yabigiranya n'igi kuba perezida wa rensiporo ntabwo ari ikintu cyoroshye nk'uko abantu babitekereza ni iki ikirembo siporo ni ikintu kinini ifite abakunzi benshi ekipa ifite abakunzi benshi ifite abantu benshi bayireba kuba perezida wa reyisiporo rero ntabwo ari ikintu cyoroshye na gatoya nk'uko abantu babitekereza ku bwange cyashyize ku rundi rwego ariko na niteguye kubyitwaramo neza iyo fulesha yabafana ibyemezo bisaba fulesha zinyuranye ibitekerezo binyuranye ntabwo ari ikintu cyoroshye ariko ku rundi ruhande turavuga ngo biroroshye tuzabikora kandi hamwe n'imana iteka ryose nkunda kuvuga